bitari ibyo ngibyo mbigusubiremo kabiri urambura nanjye ibyo bivuga ntabwo bishoboka. Okay, se mu rugo nababwira iki? Dalila, aya mafaranga ni menshi cyane. Yes, impamvu atagomba kuducika. Urakumva? Avec 50 millions de dollars ni ibintu byoroshye cyane guhita dukuramo hafi 5 millions tukagura karwa tukongera tugakuramo izindi 5 millions zo kukubaka no kugakorera uburinzi tugasazira aho ngaho. Ni menshi ariko nagaruta ubuzima bw'umuntu. Loving someone deeply without seeing their flaws or even being blind to the consequences. It can be joyful, painful, or both. Afrobeat allows you to combine emotional storytelling with groove, percussion, and bride. Como hano hari inyanja. Hano hari inyanja. Oya se karutagwa muri inyanja. Dore bagira barita. There's no understanding but they judge, but my feelings no be by culture. Blink once to see your face, twice I get lost in space. Even if not game you play, I know if you press escape or no. Blink once I see your face, twice I get lost in space. Even if not game you play, I know if you press escape or no. Afrobeat allows you to combine emotional storytelling with groove, percussion, and brass. Possible hood, I will adjust these depending on your dialect. Local language, I see the road, I just stay grow. Love don't blind me, now you I know. Even if it pain me, I don't go wrong, cause my heart they dance to your songs. Everybody they talk, say make I open eyes. Say your love, now sweet poison, way they make me high. But your smile be like sunrise, way they light my way. Even if not darkness, now you I go follow. Everybody they talk, say make I open eyes. Say your Afrobeat allows you to combine emotional storytelling with groove, percussion, and brass. Brackets. I know see road, I just go. Love don't blame me, now you I know. Even if it pain me, I don't go wrong, cause my heart they dance to your songs. Everybody they talk, say make I open eyes. Say your love now sweet poison, way they make me high. But your smile be like sunrise, way they light my way. Even if not darkness, now you I go follow stay. Everybody they talk, say make I open eye. Say your love now sweet poison, way they make me high. But your smile be like sunrise, way they light my way. Even if not darkness, now you I go follow stay. If you break my heart, I go still there. Yo, a holla now, I'm my holiday. There's no understanding but they judge, but my feelings no be by culture. Blink once to see your face, twice I get lost in space. Even if not game you play, I know if it press escape or no. Blink once I see your face, twice I get lost in space. Even if not game you play, I know if it press escape or no. Afrobeat allows you to combine emotional storytelling with groove, percussion, and brass. Possible hood, I will adjust these depending on your dialect. Local language, I see the road, I just stay grow. Love don't blind me, now you I know. Even if
Loving someone deeply without seeing their flaws or even being blind to the consequences. It can be joyful, painful, or both. Afrobeat allows you to combine emotional storytelling with groove, percussion, and brackets. I know see road, I just to go. Love don't blame me, not you, I know. Even if it pain me, I know go wrong. Cause my heart, they dance to your songs. Everybody they talk, say make out boom. I say your love, now sweet poison way they make me high. But your smile be like sunrise, way they light my way. Even if not darkness, now you, I go follow stay. Everybody they talk, say make out open eye. Say your love, now sweet poison way they make me high. But your smile be like sunrise, way they light my way. Even if not darkness, now you, I go follow stay. If you break my heart, I go still there. Your holiday, Kung bata dyan, dekura we. Dekwa. Uri ba? Walang boy. Ito mo rin. Muroko rigere kamuzuba. Uri wiki wanjye yenda kuvuga yuko ntiyagira ikibazo zawe. Hagarara harakurwa. Jewe niteguye uzakujyana muri Amerika. Urimo kurya yanjye ahubwo ni mugoroba. Ariko nanywera agacupa gakeya. Urimo kugwa rwose dore wiyanduye. Harya navuga ngo nikora ese kuki utansengera ngo rimwe nzahitemera amababa nguruke nzasange umuntu ajya kuzagamira amababa. ndagukunda cyane ngo twigenge. ukunda nk'umuntu tuzakureka uri bwiza budashira ibwarurongora umwamikazi w'umutima wanjye cyubahiro cy'umudiyasipora ariko ikiza shaka nuko bikwimana nawe uri mwiza pe nahisemo ariko uvuga igisimba cyawe ni igisimba buriya ndamukunda azakira ariko uzi icyatumye ngukunda muri ibyo bisenge mwese ndabasenga ejo bundi waransenze ndikaryama ndoteza twakoze yego none tuzabukora ariko nta kintu kijya kimwe iyo abantu bari babiri Imana irabasanga n'imikandara yacu mbere twigendere umusaza tugende harya kora ndi kumwe n'umuntu karowa musaza wanjye se twajya no kumureba mu kibazo turajya kumureba wari bafitanye gahunda none se ko muri fatanye byanjye ndagira ngo mureke niba dukundana wowe bivuze ko njye wantegeka we nyangaragata shiri wawe ragone nabo mukaba naryambana nawe njye ntarubwo nakwemera ko uryamana reka nanjye ariko umva ntuzongere no kubita amahirwe ndashaka ko uguherekeza tukajya kwa musaza nyine akagurisha mwese wagiye ubimenya oya ntabwo ahubwo ndashaka ko uzava no kwisunza ukajya ubumuririza uri marayika nose ko bigenda ukizwe Imana izaguhana kubera ko ushaka nyuma y'ejo ubundi gatoya duhuriye ahantu nzaza kugusaba musaza wawe uzi ikintu nzagukwa eshatu kubera ko umusaza ari umusinzi nanjye nzamuzira n'amakeso yapfana akunda kunywa mitsingi ahubwo nzamwongeraho n'ibivide 5 ugomba gushyiraho n'iryanjye ryapfana wese ko n'ubundi bihugu ahubwo rigabugire munsi y'imitaha nzashyira n'ikesi y'inzoka umva ntabwo nzabyemera ikesi y'inzoka ahubwo ikesi yapfana
oya zikamba mubwire kuterekana akabaye ariko njye ndashaka kwigendera nkajya kwa musaza wanjye. ushaka kujya kujya Nta kibazo tujya kumureba. ukuranda ruko Nta kibazo. ubona urukundo rwacu atari romantike Cyane rwose. ubona abantu baba batereba ubona agakupure cyakusa Umva njye kintu reka nkubwire ntegereje umunsi umwe kuzahura n'umukobwa mwiza utagashake k'umukara karimo wo mu gakoresho Baraka tujye kureba musaza wanjye. bamuhaye Oya. ariko reka nkubwire mwemereye kuzagutwara mu modoka akuvana hano nkakugeza Cyangugu ugasinzira ukumva umunyenga wo gusinzira mu modoka Ubwo byo tubimbye. wari wasinzirira mu modoka Ngenda sinzira nyine ndi mu modoka. usinzira uri mu rugo gutya N'amamodoka. nagira ngo useke nyirekereze Ngo tujye kureba musaza wanjye. wigendere mwana wanjye nzagukunda nka buri tungo wamugira Umva, icyo bagenera rero mwana kimwe. Nshaka buri cyabo. Ubundi matara reka nkubaze. Wowe fata umugabo ukamuzana mwiba ukamuteka mu akunda akanya. Uwo murego mu nato bana bari kundeba bakabonga umugabo babo ayo. Nisharo para umugabo bakamura nk'umwana w'uko yicaye mu ibase. Ariko utari kuvugana uvugana nande si wowe turi kuvugana. alo reka umva mubwire abantu iyo bari kumwe baraganira kandi kuko ndi kumwe nawe kuri telefone tugomba kuganira modifayi uretse gatoya nagiye kwa modifayi Wow! inka ya mukaragitare twateramye mu gitaramo cy'abasaza n'abasore basigaye bakoza nk'uruhinja sha ye papa we aka kanya mwumve mwa baturage mwe muri hano muri uyu mudugudu mwonye mwibangurira ihene barabaye reka ndebe neza uwaje ni wowe cyangwa n'urimo kureba sha reka ndebe ko batambinduriye imbwa yabo ngo yihe reka mbabwire mumada suri umuntu mwiza suri umugore mwiza ufata icyemezo cyo koza umugabo we nibasha ngahurira nk'agahinjano reba nk'agahinja kwa barimo no kuyoza uzi ko burya umbaye ariyo bayita sikoviya barimo kukoza ibintu bijyana mu maso ibintu yabingurira reka nkubaze ikintu kimwe kubera icy'umugore umugore ubone uko yangize ngo ibase nk'umwana n'ugira uwo kuvuga ye none wazanye amagara kabya nkayi gakezesha byanaguhunze pe vuba twigendere dore baducereje mu nama y'umuti mu kagoroba bakabafasha ndabona n'akanyweye nka maremo urangurira kandi ariko farumasi zirimo kugira umunsi umukandara niho urayibugura icyo ukawugura si wowe wanshutse ngo tuwunywe si wowe wanshutse shava muri ibyo haguruka tugende dore uri kunyerereza ugira ngo dusange neza bari abantu babazanye naho kunywa ariko muribe
ari amateraniro n'injye ndi bubwirize. Oya wogira amahoro. Uyu munsi ndabwiriza kuri Mariya na Mariko. Sibyo? Ariko oya sekari. Oya mu mwanya ntugasitare. Nubwo ubona gutya. Madamu ni wumirwe. Wumirwe ahubwo wumagare. Twebwe turi abanywanyi. Iyo twasangiye icupa siyagwaye ibyo kurya. Reba we. Ntabwo yagwaye ibyo kurya. Ujya namubuze wari wabamubuze kandi tuba tugihari igihe cyose. Yego ntatosubira. Ahubwo aragira ngo imvura yaguye yari yariko mbona ntatosubira. Uzi kuri bupfe we. Oya. Bakogeje uri bupfe. Kandi amasezerano twageranye ni uko wanyonyeye ko nanyagiwe. Wanyagiwe? Nanyagiwe. Akirekeye umwana nakwemera. Kwigendera. Ase ko wanyagiwe nge nkaba nanyagiwe. Ubu ugiye kunora. Winjira myindeho wa musiriveri wenda kuza agenda. Koso ntabwo hari. aheruka guha Ntabwo aheruka guha. Yego sha, reka mubaze ikintu kimwe. Uyoboye ko uyu mugabo adahaha atamenya kurya. Zimuhahira. Yenda muhahira. Akira somo. Na nubwo bigibo. Wanyagiwe. Imvura ya. Reka gusiga amavuta bundi tugende. Oya yo mavuta ni mari. Oyo. Oyo uri. Reka buretse gatomore. Arya. Buretse rero inzoga uri kunywa ikongo ki. Siporo. Reka nze nkwereke kugira ngo abantu bajye banazutinya. Ahantu hose bajye bakubona bavuge ngo wowe uri sikoro. Ninjagira icyaha nge mitamu. Uru ni umugome twagiye nye turasangira buretse gato. Hano kwiberesha. Hariya abandi ngo. Kachese. Rero tugeze kandi ndagiye. Imyenda madamu arayikuzanira kandi mukagoroba kabata. Kurimo kutureba buryo. Hari ikibazo gifite. Ndekera umugore. Ugiye kutuzanira ibyo kurya. Washinjiriye. Hano wanguka kabura uko wigera. Kanguka. Ntabwo wageze iwawe. Ninde. Nagutsindiye. Nagutsindiye. Ndiwe ko mbona ndi. Uri mu nzuzi n'ibisusi. Aho uva ngo ubwirire. Harya mu kanya duhuye nanjye. Uvuze ngo? Mu kanya duhuye nanjye. Bani. Yewe nawe nari niriyamiye mu rugo ubwo sinzi wowe uvuye aho. Hano uri mu rugo ku manyuko. Hano ari mu rugo ni mu gishiri. Urabona atari mu ishyamba wowe. Wanaye cyagiye mpagararanye na mushiki wawe. They lost in space. Even if a game you play, I know if you press escape or no.